Ya, murakoze. Amazina yanjye banyita Cyatese, no ku mbuga ni Cyatese iyo unshakaho. Gusa icyo navuga kuriya Zero Trump, buriya ibintu yaririmbye ntabwo ari byo, yadushebeje, asebya abasitari bose, arabasebya, aradutuka ngo turi imyanda n'ibiki byose. Buriya uretse guhagarika iriya ndirimbo, ngiye mbifitiye ubushobozi na channel ye nayifunga, kuko biriya ntabwo ari byo, ni ugusebya abantu b'abasitari, b'abahanzi, asebye igihugu cyose. Yewana, njye ndabona bose biriya atari byo bose. Murebe ukuntu mubigenza rwose, murebe ukuntu mubigenza, kuko yadututse, atubwira nabi, aradusebya twese, abantu b'abasitari, abantu b'abahanzi rwose, biriya si byo. Gusa murakoze kunyakira. Yewana, icyo mwababwiraga ahantu imbuga zose ndiho. Icyo mwari mumbajije aho umuntu yansanga: kuri YouTube, kuri Facebook, kuri WhatsApp, TikTok, hose ndiho n'icyatese. Yewana, murakoze, cawu cawu, turabakunda. Kandi mbashishikariza, mw'iyi minsi hari ikigoma tugiye gushyiraho, bashishikariza kujya mukireba. Cawu cawu.